by'ubuzima nyuramo buri munsi, amayira ngenda cyangwa sawo duhura, ibyo twasangiye cyangwa mwasangiye, ya mvugo yanyu cyangwa si ibimenyetso, hari byinshi bituma mbibuka. Jenoside yarabadutwaye, yebuka kera mabyeyi mwambyaye, nibona ndeta musekera mukiriho, nabonaga ntacyabantwara gishoboka, ariko byaremye mudusiga ku isi, bambe mwantanze imbere tuza. Bavandimwe ko mbashaka nkababura, mu manza zinyuranye z'ubuzima bwanjye, bakuru n'abarumuna banjye tujye inama, basaza n'abashiki banjye nakundaga, nkawuriya kuki byakunze ko mbabura. Kubabura genu nabyo kugeza igihe nzabasanga, ariko muri n'impamvu yanjye yo kubaho, nta kintu na kimwe cyambuza kubibuka. Imana yari yarampaye ikabisubiza, uwo twari twarashakanye dufatanya, cyangwa se abana banjye nakundaga, data w'ukwe ma w'ukwe n'abaramu banjye, iki se cyambuza guhora mbibuka. Iyo mbonye abakuze nibuka mwe nahoranye, sogokuru na nyogokuru nkibatetera, mumbona nko kuzuka kwa nyakwisi, twizera ko Rurema yabatuje aheza, impanuro zanyu zifata nk'akabando. Ahubwo ntekereza nkibaza ibidashoboka, nkabona bisengereza n'amasenge, ba mama wacu marume n'ababyara banjye, ba data wacu mwicaye iyo mutaramye, mwumva mbakumbuye maze nkimyuza. Kenshi nkumbura abaturanyi beza, inshuti abo twiganye n'abo twakinaga, abo twasangiraga n'abo twakoranaga, n'abo twafatanyaga gusingiza Imana, tuzi ko mutwumva tubahaye intashyo. Ab'imiryango yazimye mpora mbazirikana, mu migenzo myiza y'urukundo n'ubupfura, mwubatse ishusho muri njye sinabibagirwa. Namwe abiciwe mu nda ntimubone izuba, kubaho mba ntabamenye byasinze intimba. Kubabura njye n'ubu sindabyakira, mbana nabyo kugeza igihe nzabasanga, ariko muri n'impamvu yanjye yo kubaho, nta kintu na kimwe cyambuza kubibuka.
kw'iminsi itishyira amezi mu myaka tuzarekana rimwe kubibuka mwese agatima kuri mwakarabyo mu kiganza tuzahora tubasanga imibiri ruhukiye abo tutazaho muri mwe mwibera muri twe jenoside iragatsindwa iyo ndenzwe n'ibibazo mbiharira imana yo yabampaye ikemera ko mugenda nzahora nyibereka kandi nyiragiza kandi izina ryanyu nzahora ndyubahisha tuzahura namwe duseka twishimye kwihesha agaciro niyo ntego no kuba umunyarwanda uyu w'intajorwa icyiza cyose ngitsindisha ikibi nzahora n'intego yo kuba kumwe u Rwanda rwacu ruhorerwe ariko muri ndi mpamvu yanjye yo kubaho nta kintu na kimwe cyambuza kubibuka kubabura njye n'uwo sindabyakira mana nabyo kugeza igihe nzabasanga ariko muri ndi mpamvu yanjye yo kubaho nta kintu na kimwe cyambuza ku